Dufite amasezerano y'ubutwererane hagati y'u Rwanda n'igihugu cya Turkiye. Dufite amasezerano tumaze gushyira umukono yize kuri ku mwaka wa 2021 kandi kwashyira mu bikorwa byagiriye akamaro ibihugu byombi. Mu mwaka wa 2019 ubucuruzi hagati y'ibihugu byombi byageze kuri miliyoni 31 z'amadolari, ariko uyu munsi mu mwaka wa 2022 kugeza mu mwaka wa 2022 byari bigeze ku madolari miliyoni 178. Ni ukuvuga ko byikubye inshuro hafi eshatu mu myaka itatu. Mwumva rero ko bigenda bitera imbere. Ikindi ni uko hari amasosiyete muri Turkiye amaze kushora imari mu Rwanda, ku buryo uyu munsi tubara ko amaze kugera hafi kuri miliyoni 500, kandi bakaba zikagiye amasosiyete akaba ashora amafaranga ashora imari mu bice bitandukanye, ari mu bijyanye n'inganda, kubaka, amahoteli n'ibindi, kandi biracyakomeza. Bimwe mu byo twavuga byubatswe muri iki gihugu binyuze mu masosiyete yo muri Turkiye harimo na Convention Center, hari Arena, uyu munsi hari Stade Amahoro ivugururwa, nabyo ni sosiyete yo muri Turkiye ibikora, n'ibindi byinshi biri mu nzira. Ikindi rero twakwibutsa ni uko no mu rwego rw'ingendo z'indege muzi ko kampani ya Turkiye yitwa Turkish Airlines ihuza Kigali na Istanbul buri munsi, haba hari indege ijyayo. Ibi nabyo bikaba bifasha kugira ngo abaturage b'u Rwanda n'abaturukiye babashe gusurana, kugenderana ibihugu byombi, hagati y'ibihugu byombi, mu buryo bwo kureba amahirwe ahari mu bijyanye n'ubucuruzi, ishoramari n'ibindi. Ibyo ni bimwe mu byo navuga twagezeho, ariko biracyagaragara ko hakiri byinshi dukwiye kugeraho. Mu kanya minisita wa Turkiye yavugaga ko natwe dukwiye kongera ibyo tujya gucuruza muri Turkiye, kandi birahari byinshi bihere no ku ikawa, icyayi barabikenera cyane. Ibyo byose nibyo twaganiriyeho kugira ngo turebe uburyo ubuhahirane, ubutwererane hagati y'ibihugu byacu byombi byakomeza gutezwa imbere.